Nibagiwe ikindi ndira. Ubu ndi mu rugendo rwinshi. Kanzende nkumva. Mana yanjye. Nta bantu mbonye muri kiriya cyuma. Ako nso ndababonye. Ikintu ngiye gukora, rino tabi ryanjye ngiye kumanza ndibike, nirangiza ngende, kandi ntabwo bankubita, ntabwo bandenza amavi. Tabi ryanjye. Iri zuba rituma ubwatsi butaboneka, ndagaze. Ariko manzi urebe igihe nahiriye ubwatsi bufite rere. Wowe urimo umupfu nabibonye, ariko nanjye mabuye. Iyo ibyara babiri nahirira. Ariko sha nungutse agatekerezo. Abureze, abureze. Mba mwatwanamwe niho nungutse agatekerezo. Uranyita akana. Oya, nako uri wa kubona mugabo atungana. Umva, nako wa mugabo umva. Ko mabuja N'abagabo. ajya kumukorera. Nyine nungutse agatekerezo. Mbwira. Hari igipironi kiri hano hirya twakanika. Si kino se? Nta n'ikindi, ni iki ngiki tugiye gukanika n'amabuye tukanikira mu cyumba. No, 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 no. Akigakanitse agatelefone ubu aragera. None se ajya ambwira ngo ko arahana nta n'amafaranga. bikoresho dufite turakoresha. N'amafaranga. Ngo arampa, akambwira ngo mu kanya ngo arampa amafaranga. Ahubwo kura mu magambo twurira. Nyine urabona Ikibazo. njyewe nize muri electricity ajya nibi. Negativite. Muri TVET, okay. TVET, Nize gukanika amashanyarazi. Nana, ibyo bintu muri kunzanaho sinzi n'ibyo ari byo. Nuko Ni tugiye TVET, kugenda. we. Ubwo njyewe Reka ndajya n'abantu nkanika mu bakuru bikoresho. Tifeti. Umva mwatwana. Tirifiti fitesi. Umva mwatwana, njye ngiye kujya ndakanika mu bikoresho, tuvuga ko twakoranye, ndabahemba ayo mbonye. Nanjye ndakanika kubera iki? Nganikagaho nta kibazo, ariko mumpe ibikoresho. Ndakanika nawe. Ndajya muguha. Okay, ngaho reka tu ibyo ako kabyose tukareke Kaba tujye. kagiye ara. Shaka bashaka. Urira nawe urire, wowe se urampa ibikoresho? Ari abantu, ariko sha nababonye. Kanika sha, kanika, shyiramo hejuru. Umusaza warasaga kutubwira ngo tugire turi gukorera amafaranga. Utazi no kwambara karuvati. Ariko wagisaza we, jyewe urancitse, dore ko cyambaye ibipantaro bimeze ariko cyangwa iki cyamuzeheraga kandi turagukoma iki gisaza. Bari kugutwara iki koko? Abana bari kuguhora iki? Erega wa muntu we. Birabyana. Bimvunye. Birakuvunye rwose muze, ihangane. Biramvunye. Rwose. Biramvunye. Ihangane, biriya byana wagira ngo nta kinyabupfura bigira koko. Byari biri mu bikiza? Biteye. Byari biri mu bikiza ngo birabyana? Biraze. Manutse nsanga byuriye kino cyuma. Ndi kubona kimwe cyasize n'inkweto. Zino nkweto turaza kuzigifatiraho. Oh no! Ahubwo se si wagira ngo ni za nkweto za ca cyana cyepfo iyi ngiyi? Cyene kamarisi. Ii, Byihorere, kiraza. Cya kindi kihoraga cyambaye urupantaro rw'umweru. Kihorere nicyagera. Ahubwo weho icara witurize. Komera, komera, komera muze, komera. Mwana, urabona uburyo akana karuvati mbana aho twicara. Sha, twicare mbabwire mana. Urabona ubwo niba twicaye gutya. Ni gutya mwana. Igipolisi kiraturabuye. Ariko reba agakora. Maze mubwire mana. Babuje batanyura. Oh my God! Mvura mugende muzi. Dore urakabona ahubwo do. Reba, reba ibi bintu by'umweru biri sha, wayimusubije sha. No kuntu yiterera ubwoba. Wayimusubije, biraba nabi kandi nabibonye. We babuje. Mwaraganda nisubirayo mu rugo unyetera. Ubimuhereze, uhita ubimuhereze, uhita ugaruka. Niba bica mutala. Ariko nyamuneka mbwo. Muvuga ko nari mare turabipfa mwana. Ibi ni bya byana bya Twicendaga. Icyo ni cyo nakubwira muyobozi, ariko cyane ubu ndabona ko mwitonde. Ntabwo umuntu w'umugabo yakwicara. Nakubwiye ngo mwabonye mumpirika hasi, nakubwiye ngo nawe urabona mwahanze. Komeza uyijyane. Oh my God. Buriya rero wumva ko mumpeze iyo karuvati mwarayijyanye. Mwebwe ibintu bitemewe mwangiza mukijya. Mukuru wanjye niwe wabikoze, uyu musaza mubaze wenda. Runo rwana uru ruragenda rukamara icyumweru ku kandi gasozi, twakubona tukabona ruragarutse, rwaratuzengereje ku bintu byose. Urugwana. None rugiye kujya ruratangira n'abaturanyi. Oya, urugwana umuntu ajya kujya ruhana. Bakwice, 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 bakwice.